Sinyi n'abafana ku ito ariko tukatugiye kuganira gato kugira ngo atubwire migi icyabere nabanza kugani nubwo ashoje carrière ariko felicitation wagize carrière nziza carrière mu byukuri irimo byose kandi tubwire ibanga ryatumye uri umwe mu bakinnyi bafatwa nk'icyitegererezo mu banyarwanda myaka byinshi ukina kandi ukina byo ku rwego rwo hejuru mbere ndabanza gushimira ubuyobozi bwa PRFC ndetse n'abafana biragoye kubwa ikintu nini yavuga n'ikipe nabayemo igezemo ndumwana mutoya cyane amfashe nk'ababyeyi icyo nari nkeneye cyose barakimaye kandi ku gihe nanjye numvaga nta kindi nari kubaha uretse kubaha ibyo nari mfite byose icyagejeje kuri ibi byose kugira kariyeri nziza avuga ko ari discipline nicyo cya mbere si n'umupira gusa ikintu cyose umuntu akoze kitarimo discipline ntabwo kigenda cyabimfashijemo ni discipline gukunda akazi kuko nta kandi kazi nari nizeye nyuma yo gukina umupira nagiye mu mupira mbona birampiriye mbona utunze umuryango wanjye nawe urantunga bituma nkushyiramo imbaraga zose ntacyo nsize inyuma nagize discipline ndakora cyane kandi nkunda akazi kanjye ndibwira yuko ibyo biri mu bintu byamfashije kuba narakinnye igihe kirekire kugeza umunsi ntagirijeho gukina umupira w'amaguru migi uhawe impano iriho ifoto yawe uri muri APR ndetse no mu Mavubi abafana ba APR bavuga bati legend warakoze kuri buri kimwe ndanabyumva ufite n'amarangamutima menshi cyangwa se n'ikiniga mu ijwi birumvikana no maso biragaragara amarira azenze mu maso ndagira ngo umbwire ubyakiriye ute mu makipe menshi anyuzemo akiniye Kiyovu akiniye za KMC akiniye APR akiniye mu makipe menshi ariko igeste ikozwe n'abafana ba APR yakiriye ute ni ibintu byiza cyane ni n'ibintu binunguye cyane kuko nk'uko bivuze naciye mu makipe menshi ariko iki kintu abayobozi n'abafana ba PRFC bakoze cyo gutekereza ku muntu babanye igihe kinini ni ibintu binkoze ku mutima cyane kandi nkaba nanashishikariza andi makipe kujya bagira umuco nk'uyu nguyu kwigira ku muco nk'uyu nguyu kuko si mu Rwanda ntabwo bikunze kubaho yaba mu Rwanda yaba n'ahandi muri East Africa maze iminsi mbibona ntabwo bikunze kubaho ko bibuka umuntu bagiranye ibihe byiza cyangwa se babanye igihe kinini nababwira ngo ni byiza cyane ni umuco mwiza kandi bawukomeze nanjye ku mutima ku giti cyanjye binkoze ku mutima nabashimiye cyane mbikuye ku mutima kandi tuzakomeza kuba turi hamwe kuko navuga yuko APR ni nka famiye nubwo nsoje kariyeri ngiye mu by'ubutoza ariko igihe cyose izamara ku mutima kuko yampaye ubuzima iha ubuzima famiye yanjye nzakomeza kwishyira ku mutima nk'ikipe ya mbere mu mutima wanjye haje kurikiyeho nk'uko wari uyivuze rero mbere yo kwenda mugenzi wacu agira ikintu kibazo ashyiraho ku bwawe ugiye gutangira kwiga ubutoza cyangwa warabitangiye ese haba hari izo nzozi ufite ubwo gatoya niyo nahera mu bana cyangwa se mu ntara ariko nzagaruka muri APR umunsi umwe donc kariyeri yawe y'ubutoza bigeze ugiye gutangira kwiga cyangwa waratangiye nk'uko natangiye mbivuga ubundi mbere numvaga ninsoza kariyeri nzaba nsoje ibintu byerekeranye n'umupira ariko abantu benshi bakomeza kunsaba yuko ntazajya kure y'umupira numva nibyo mfata decision nubwo nakinaga ariko nagerageje kwiga nakoreye licence D seyo ntabwo nabashije kuyirangiza kubera yuko nabifatanyaga no gukina kandi shampiyona yari igezeho rukomeye ariko ndakeka nzakomeza kwiga mu kwezi gutaha nzajya gukorera na se mu gihugu cya Tanzania byamaze kuba official nk'uko warumbajijeho nkomereje mu mwuga w'ubutoza harimo umutoza ni nawe umwarimu wanjye wanyigishije muri licence C mu bita Habimana Sustain akaba ari umutoza wamusanze nk'uko mubizi yifuje yuko nyuma y'uko mvuye nsoje kariyeri yo gukina naza tugafatanya mu by'ubutoza numva ni igitekerezo cyiza ndabyemera ndabyubaha kuko hari byinshi ngomba kumwigiraho no kugira ngo wanamuga n'ingire iyo experience mu butoza narabyemeye musanze twarumvikanye ku kigero cy'ijana ku ijana igisigaye ni uko ari uko ejo mu gitondo nzerekeza i Musanze gutangira akazi
ariko nyuma yaho hakaba hajemo n'ubusabe bwa Kiyovu Sport umunsi wejo abafana n'abayobozi ba Kiyovu Sport bansabye yuko nahita nkomereza ubutoza mu ikipe ya Kiyovu Sport ariko ngerageza kumvisha yuko namaze kumvikana cyangwa kurangizanya n'ikipe ya Musanze kugeza n'uyu munota tuvugana mfite appointment na perezida wa Kiyovu Sport ku biro bye saa 11 mu kanya ariko ndibwira yuko tuba tugomba kubinyanga mugayo ni nacyo gituma umuntu aramba mu kazi cyangwa se ibintu bye byose bigenda neza niba abantu bamaze ibyumweru bibiri mwaragiranye ibiganiro ukabemerera nyuma akaza abandi nibyo Kiyovu ndayikunda ariko navuga yuko ari trota mu gitondo ndafata urugendo rwerekeza I Musanze njye gukomereza yo kariyeri yanjye mu mutoza hari abantu bakuri ku mutima utazibagirwa bagize uruhare rukomeye muri kariyeri yawe washimira watubwira amazina yabo abo wibuka nibyo ni benshi cyane kuko imyaka 20 umuntu ari mu kibuga buri warawe n'abantu benshi kandi bakugiriye umumaro ariko harimo abantu udashobora kuzibagirwa mu buzima bwawe umuntu wa mbere nshimira nsabira n'imigisha myinshi ku mana ngira ngo yatabariwe migi mu mupira sinzaho nari kuba nerekeza ni umujyanama wa perezida wa repubulika by'umutekano Fande James Kabarebe ibuka niwe muntu wa mbere wampamagaye ndi mu ikipe ya Jeunesse ntaranatangira gutekereza ko umupira wangirira akamaro arampamagara ambwira yuko anyifuza mu ikipe ya APRFC icyo gihe narebye abantu bari barimo na experience bari bafite kandi njye nibwo nari ngiva mu cyiciro cya kabiri ndamubwira na Fande igitekerezo cyanyu ni cyiza na APR ni ikipe nkuru naho utakwifuza kuyikinamo ariko nta experience ndagira ku buryo naza nkayiha ibyo nyifuzaho naba mwanditse gatoya arabyumva nahise njya muri Kiyovu nyina y'umwaka umwe Fande arongera arampamagara nyuma y'umwaka umwe agura kontra yanjye muri Kiyovu ni naho naboneye umushahara bwa mbere navuga ko wagihinduye ubuzima bwanjye bampa amafaranga ya rekritema mu rugo ntabwo ubuzima bwari bumeze neza icyo gihe nk'uko namwagiye mubyumva mama wanjye icyo gihe yacuruzaga agataro ari umuntu ucuruza ibintu kugira ngo tubeho amafaranga bampaye niyo yaduhinduriye ubuzima amafaranga ya mbere Fande yampaye niyo yaduhinduriye ubuzima nshingira mama wanjye botike ubuzima butangira gutyo n'umushahara mwiza muri APR imyaka igeze ku 9 navuga ko ari we muntu nshimira cyane watumye ubuzima bwanjye buhinduka kandi nashimira ni koca Yves kwa Samanzi kuko niwe wabonye impano yanjye bwa mbere ubwo yaguraga kumena gikina umupira w'umubwana ashimira abayobozi bari abantu ba Jeunesse icyo gihe Salimana Boniface na Jules Kalisa wari ESG wa Ferwafa n'abandi benshi bagiye bafasha ntabwo nabarondora ariko ab'ingenzi abo ngabo ntabwo nshobora kubibagirwa kuko bagize uruhare runini cyane mu guhindura migi ni iyihe mace utazibagirwa cyangwa ibihe utazibagirwa uri muri APR uvuga ati ibi bimpora ku mutima buri gihe iyo ntekereje bihita bingaruka mace ce nazibagirwa ni nzamo igihe cyose ndi muri APR ni mace ya mbere twakinnye na Rayon Sports hari ku Mahoro siri ku mwaka tugiye twatsinze ibitego 3-2 iminota yari imaze kuba 90 tunganya ibitego 2-2 bazamura iminota 3 y'inyongera ku munota wa 3 nza gutsinda igitego cya 3 mu minota y'inyongera iyo ni match idashobora kumva mu mutwe ni nayo match nibwira ko yatumye abafana batangira kunkunda cyane no kubona yuko hari icyo nabafasha ibihe rero ntazibagirwa muri APR ni byinshi cyane ariko ibitajya bimva mu mutwe ntabwo nshobora kwibagirwa ibihe twamaze muri shampiyona ya 2019-2020 niba nibeshye ko twarangizaga shampiyona nta gikombe na kimwe dutwaye bikatuviramo no kuba twarahise twirukanwa icyo gihe nabyo ntabwo bishobora kuvamo kuko ni ibihe byatumye ntandukana na famiye nari imaze kubona ko ari famiye yanjye yari imaze kunkorera buri kimwe cyose numvaga yuko nzavamo nsoje kariyeri ariko icyo gihe navuga yuko bitarangiye neza ariko ibyo ni byo bihe by'ingenzi bijya bingarukamo cyangwa se nashobora kwibagirwa muri kariyeri yanjye ndi muri APR migi wakinnye muri APR irimo abanyamahanga kuri ubu ngubu APR rwotsemo abanyamahanga ni ibintu bisa naho abana basigaye muri APR bashobora gukoresha bumve ko nabo bishoboka ko bakomeza kubona umwanya hanyuma muri rusange usoje gukina football
niki wabwira barumuna bawe bakina umupira w'amaguru ndavuga muri rusange atari umuvugirwa gusa ariko abakinnyi cyane cyane b'abanyarwanda ni byo koko nakinnye muri APR yakinnye yari irimo abanyamahanga bari no ku rwego rwiza kandi rukomeye ikintu tubona yuko umupira ushobora kuwunga niyo mpamvu byatumaga nkora cyane uvuga ngo ikintu cyatumye ndezista mu banyamahanga ni ugukora cyane twakoraga imyitozo y'umutoza twavayo mu gitondo nimugoroba nkarya nkaryama nkaruhuka nyuma ya saa sita nkazinduka nkajya kwiruka nkirukanka kuko narebaga umuntu dukina ku mwanya umwe uretse kumva ngo ni umunyamahanga se cyangwa afite experience ya ciyana nkareba nkavuga nti uyu nguyu mu myitozo uyu icyo andusha ni iki arandusha gutanga pasi ngo bibahe imbaraga zo kugira ngo bakore cyane iyo urebye umuntu ukareba icyo akurusha mu gitondo ukazinduka ukikoresha imyitozo ku giti cyawe niba ubona umuntu mukina ku mwanya umwe atanga pase icumi zose zikagera ku muntu nawe mu gitondo ugende wikoresha imyitozo ureba icyo akurusha ukamwigiraho nibo batuma ugera ku rwego rwiza nanjye kubera gukinana nabo byatumye nigirira icyizere ngenda mbigiraho byinshi aho kugira ngo ntangire kwibaza kujya ku byo bandusha n'iki narebaga icyo bandusha nkagikurikiza bigenda bituma bimfasha navuga yuko byaba byiza babigiraho kugira ngo bababone nk'abantu baje guhangana akaba rero ari imigi akaba ari uko bisa kumusezeraho nk'umuntu ugiye ahantu kure ni umuntu usezeraho nk'umuntu ushoje kariyeri bamushimira ibyo bakoranye bati